Yego, ni umuturage witabye Imana kubera ko yari agiye kuri sako kubikuza amafaranga ye yasaza neza, nibyo. Ariko n'ubundi yari atuye afite ibibazo by'uburwayi, ubu ngubu dutegereje ko ribi hagera igakora igakora ibyo agomba gukora. Bo yari ataragerayo, ariko bari bari nayabikuje bayamuzaniye umwishingizi we, nta kibazo kimwe. Amazina y'uwitabye Imana? Yego, yitwa Nzeyimana Kariste. Dutegereje ko baza gupima umurambo, inzego ziza gupima umurambo kugira ngo tuwushyize zifate icyemezo, tumenye nimba ujya kwa muganga cyangwa tuwujyana ushyingurwa. Yari yavuye mu rugo ajya kuri saka, ariko ataragera kuri saka yari ari kuri moto. Bo, ubutumwa duha abaturage ni uko abaturage kuba urwaye wagakwiye kwivuza kare aho kugira ngo urindire, kuko uburwayi bwe yari abumaranye igihe ariko atarivuze ngo agere kwa muganga. Biba ngombwa rero ko ubu ngubu ni nk'aho urupfu rumugezeho, mu gihe cy'uko yari akwiye kuba yarivuje kare, kuko iyo umurebye no mu buzima busanzwe n'uko abaturage bavuga babona ko ari ibibazo by'uburwayi bindi byaratuye afite bikomeye, kuko yigeze kugira agakiza ndende, yigeze kumuziramo ibihe bikomeye cyane mu myaka itandatu ishize, kandi akaba yari arwariye mu rugo. Ubutumwa dutanga ni uko umurwayi wese waba urwaye ajya yivuza hakiri kare. Ubwo rero nshingiye ku miyoborere myiza no kugira umubyeyi wacu Paul Kagame yaravuze ati abagore nimwitinyuke, nanjye rero naratinyutse ndagenda ngisha inama umugabo aramfasha aranyemerera, ati reka dukore gutya na gutya, tugure duhere kuri iki gikoresho tuzamuke, turafatanya turazamuka. Nshingiye rero yuko rya jambo rivuga ngo nimutinyuke, naratinyutse ndemera ndara amajoro ndagenda mfata inzu. Mukawera Cecile ni umuyobozi w'uruganda Ineza mu muryango Limited, wenda ikinyobwa gituruka muri tangawize cyahawe izina Mbumbira Mumaro. Avuga ko bitewe n'imiyoborere myiza yahereye ku mafaranga 300,000 y'u Rwanda, bityo akabasha kwitinyuka, none kuri ubu akaba ageze ku rwego rwo gukoresha abakozi 40. Ubu ngubu kuri ubu ntangira nari mfite abakozi 4 genda bazamuka, ubu mfite abakozi 35. Muri 35 abenshi ni urubyiruko, kuvuga ngo kera ntaratangira kujya nshaka naratangira iby'uruganda, nyine najyaga aho mvuga ni nabwira umugabo ni wanguriye iki, wampaye umwenda, hari umwenda nabonye wawunguriye, ariko kubu ubu ngubu nanjye ndagenda ngacuruza nk'uko yambwiye ati jyugura ikintu ushaka nk'uko wabivunikiye, nanjye ndagenda nkagura icyo nshaka, ntabwo nabura umwenda, ntabwo nabura amavuta yo kwisiga, ntabwo nasukisha nasabye umugabo, ntabwo najya kugura inkweto nabanje kuzisaba, oya, nanjye ndafata nkagenda nka shopinga nk'abandi bagore biteje imbere. Ariko biturutse ku mubyeyi wacu Paul Kagame niwe udushyigikiye, ni nawe utubwira ko intare y'ingore ari ihiga, natwe rero turi intare y'ingore tuzahora duhiga. Nangira natangije 300,000, 300,000 rero nibyo nari mfite. Ubwo nkajya ngenda njya muri sako nkaguza muri sako, sako ikamfasha nkazamuka. Sako y'ubumwe bwa Nyakariro niyo yamfashije, yagiye ima amafaranga nkagenda ngura ibikoresho, natwe ubuyobozi bwacu bwiza bukantwara gake gakeya, ntabwo buza ngo buguhutaze nk'umugore. Njye numvaga ko ntagomba gucika intege nk'umugore, kubera ko rero twumvaga yuko umubyeyi wacu yaravuze ngo nimutinyuke, njye naremeye nkajya ndara amajoro nkakora. ariko kubera ko nashishikariza n'abana banjye ati mujye muza mumfashe, turakorana n'umutware, turakorana tugera aho tugera. Ubu ni ukuvuga ngo rero nanjye nakoreshaga amacupa gusa, ubu ngeze ku rwego rwa kanete. Kanete yacu rero nayo iraryoshye, ni na nziza, umva iyo kanete irakunzwe, ariyo mpamvu nanjye numvaga mugomba kuyishishikariza n'abantu bagenzi bacu bakayinywa, iraryoshye imeze neza,
yitwa Ineza, ahantu hose zirahari. Uyu mubyeyi ukorera imirimo ye mu murenge wa Ntarabana mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda avuga ko akangurira abandi bagore kwitinyuka ngo kuko igihugu ntacyo kitakoreye umugore cyamuhaye ijambo kimushishikariza gukora bityo aya mahirwe bagomba kuyabyaza umusaruro kubera ya miyoborere myiza yuko turi abanyarwanda dukundana mugashaka ko hari aho mwatugeza ubwo rero nyuma y'ibyo niyo mpamvu twakoze ikinyobwa cyitwa Mbumbira mu maro kizwi ku izina rya Ineza kinyobwa kirimo ibifitiye umubiri wacu akamaro kiyungurura amaraso gituma mu mubiri hagenda neza mbese n'abantu bakinyweho bagira umunezero n'ibyishimo bahora bishimye gikorwa muri tangawize tugashyiramo n'ubuki na romari nateye ibyo nibyo bigize ikinyobwa cyacu ubwo rero twebwe nk'umudamu byaramvumye cyane kugira ngo ngere kuri kanete ari byinshi nigomwe nigomwe ibintu byinshi umutware wanjye yigomwa byinshi bese kugeza ubu ngubu ari nabwo turi kumva ko ubwo tugeze kuri kanete dufashijweho n'igihugu cyacu kiduteza amaboko kikaduteza imbaraga umusaza bese mupanga umusaza naryama ahora tureberera ni nayo mpamvu bana twemeye turamutora turamushyigikira nabwo natwe ubwacu abadamu turamukunda turi intare y'ingore kandi intare y'ingore niyo ihiga ubwo rero niyihiga ntiryama intareho yaba iri hose ntiryama ihora iri maso niyo mpamvu rero natwe turi maso kandi tuzashyigikira igihugu cyacu natwe tuzakomeza mu iterambere ryacu ry'umugore tukomeze tuzamuka ari nayo mpamvu nashishikariza n'umudamu wari we wese yitinyuke ave hahandi mu bikari aze dufatanye gukora aze tuzamuke na uko nagiye nzamuka gake gake nawe azazamuka ubwo rero hagati y'ibyo nashishikarizaga urubyiruko abagore kwitinyuka bagakora kuko n'umubyeyi wacu aradushyigikiye ntago ajya aryamahora dutekerereza ko twazamuka avuga ko nyuma yo kwisobanukirwa ndetse no gutangira aka kazi byatumye atakibasha gutegera amaboko umugabo ahashimangira ko aya mahirwe y'imiyoborere myiza babonye intumbero ze ari ukwagura isoko akaregeza ku ruhando mpuzamahanga BTN TV mu murenge wa Ntarabana mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda Ndindahiro Valensi papi. Ni mu mudugudu wa Kiha mu kagari ka Rwantonde mu murenge wa Gatoriri mu karere ka Kirehe. Umukecuru Mukamuganga Severina utuye muri uyu mudugudu wa Kiha aratabaza ubuyobozi bw'umurenge wa Gatoriri avuga ko afite ikibazo cy'umwana abana nawe ufite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe. Akavuga ko we nta bushobozi afite bwo kumwivuriza. Ukuntu mbayeho mbayeho nabi. Urabona ubaho mwabi kwanjye ndacumbitse nk'uko. Kandi uwo mwana arantera amahano umwana arwaye mu mutwe tukabwa ngo bamujyane aho abandi bana bari barwaye mu mitwe ntibamujyane bamuha ibinini akabinywa yabinywa akanga akarwana akabiteragura amabuye n'ubu nyine yari yamufungiye mu nzu yamubujije gusohoka ubwo none yagiye niko mbayo kurya kwanjye ni ukurya mpawe n'umuturage zimwe mu ngaruka avuga byamugezeho avuga ko uyu mwana yamusenyeye inzu ye yabagamo maze akababaye hakodesha ariko akomeza agaragaza ko nahacumbitse uyu mwana agerageza gusenya inzu acumbitsemo ndetse agatobora amabati asakaye izo nzu ngo bikamuviramo kwirukanwa n'abareba mucumbikiye ubugeze wambwira ko inzu atari iya mbere ya gatatu nagiye ku mukecu arya ntuzayitwa ndewe umwe wa karehe nabanje kwa Paul kwapo nkavanwa n'uwo mukobwa ndongera ngiye umukobwa wanjye kwa Mukamana naho mpamara iminsi mikeya nanone arahankura ndongera nibwo nemeye ngarutse uyu mugabo nahayo arambwira ati kugira ngo wandarare ngwino ube wicaye hariya nta mugizi nzagusaba ndaza nicaraho none nabwo baranze barankurikiranye aranteragura amabuye ankesha umutwe nyine arasara agateragura abantu amabuye arantuka akankubita kandi akamena n'inzu z'abandi n'amabuye akamena ngo amabati ngo nibagungwa naguma ngo baramuha ibinini kandi ibyo binini ntacyo bimumarira
aranga akarwana umwana nayo bashobora kumujyana bamujyana abaturanye ibi nabo bakaba bahamya ko uyu mukecuru ntacyo yifashishije bityo ko abonye inkunga ya leta uyu mwana akavurwa ngo nabo byabaha amahoro amaze kujya mu macumba atatu bamwirukana kubera uriya mwana leta yamukurikirana ikamuvuza ubushobozi bwa leta niyo bizi aho yamuganisha ukurikije uburwayi bwe afite bwo mu mutwe n'inzu yari afite no mu byatumye igwa nabyo byabigizemo uruhare kubera ko amabati yari yarapfumaguritse ikagenda inyagirwa ikurizamo kugwa kubera uwo mukobwa we yajyanwa indera ndi mutwarasiro wiwe ariko uyu mwana mushyize mu buvugizi bwa nyina nawe mwamumufasha mukamwamujyana indera ubwo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatori bwana Adrette Hakizamungu yavuganaga n'itangazamakuru ryacu tukamugeza iki kibazo cy'uyu muturage maze tukaramubaza icyo biteguye kumufasha yadutangarije ko bagiye kumufasha kandi byihuse ni cyo tugiye guheraho kugira ngo turebe uko uwo mwana yabona ubuvuzi buhamye uyu mukecuru ngo akaba ahangayikishijwe n'uko uyu mwana ashobora kuzamwicira muri iyi nzu kuko ngo arwana cyane bityo akaba avuga ko asaba ubutabazi byihuse Gatera Alphonse BTN TV Iburasirazuba bw'u Rwanda.